waruzi ko ari amakode umuntu ashobora gushyira muri telefone yawe akajya kwiba amakuru atandukanye, n'amajwi y'ibyo uvugira kuri telefone, ubutumwa wakira n'ubwohereza ndetse n'ibindi. Ikibabaje ni uko nawe ushobora kuba uri umwe mu bibwa amakuru muri ubwo buryo, cyane ko telefone yawe itapfa kubikwereka kereka nawe hari andi makode wanditsemo. Ku mpera y'iyi video uraza kuzi kureba niba amakuru yawe yibwa cyangwa se uko wabihagarika mu gihe urasanga bibwa, cyane ko ari amakode yoroshye kandi nta internet bisaba. Ariko kandi ntabwo turi bwibande ku bijyanye no kwiba cyangwa kurinda amakuru gusa, ubwo ndaza kukwereka n'andi makode y'ingenzi agufasha kumenya neza ibijyanye na telefone yawe ndetse n'imikorere yayo muri rusange. Reka tubirebere hamwe nyuma y'akananga gato. Ku mwanya wa mbere turasanga kode *972*9*. Iyi yitwa PIN code. Iyo ukimara kuyandikamo hariyaho uhamagarira hahita hazaho akantu kariho ipusi n'imbwa, ituma iyo umuntu aguhamagaye hazaho ipusi. Ni kode nziza ku bantu bakunda inyamaswa. Noneho kubihagarika urongera ugakanda ya kode nanone *972*9*. Ku mwanya wa kabiri turahasanga kode *0*6*. Iyi ikaba ari kode ikwereka icyitwa email. Buri telefone ikiva mu ruganda ihabwa icyitwa email. Iyi ikaba ari imibare yihariye buri telefone ibifite, ntishobora kandi kuyihuza n'indi. Ni byiza ko ugira ahantu yibika kuko yazagufasha kumenya aho telefone yawe iherereye mu gihe wayitaye cyangwa se yibwe. Ariko nanone ntabwo ari igitekerezo cyiza kuba wayifotora ukayibika nko muri telefone yawe, kuko umuntu wundi aba ashobora kuba yayibona akaba yagira ibyo akorera kuri telefone yawe utabizi. Ku mwanya wa gatatu turahasanga *4*4*6*6. Iyi ikaba ari kode iguha amakuru ajyanye na Play Store yawe cyangwa se ububiko bw'amaprogramu. Ku mwanya wa kane turahasanga *77*87*. Iyi akaba ari kode navuga ko iteye ubwoba kuko iformata telefone yawe kamera neza nk'uko wayiguze imeze. Niyo mpamvu nakugira inama yo gutekereza kabiri igihe ugiye kuyikanda. Ku mwanya wa gatanu turasanga kode *46*36*. Iyi ikaba ari kode iguha amakuru atandukanye ya telefone yawe nka email, rezo uri gukoresha cyangwa se uko wagiye ufungura ama application n'ibindi. Ku mwanya wa gatandatu turasanga *21*. Iyi ikaba ari kode y'ingenzi cyane igufasha kumenya niba ntawe ukumviriza cyangwa se wiba amakuru yawe. Iyo hose hajeho not forwarded aba ari amahirwe kuko nta handi amakuru yawe aba yoherezwa. Iyo hari aho yoherezwa rero bahita bakwereka nimero ya telefone yoherezwaho. Ikindi iriya kode ababona ubutumwa bwawe cyangwa amajwi yawe ariko atasubiza. Ku mwanya wa karindwi turasanga kode *62*. Iyi nayo akaba ari kode ikwereka umuntu ufite ubushobozi bwo kwitaba cyangwa se gusubiza mesaje zawe. Iyi kode ayitandukaniye niyo hejuru ni uko biba byarenze kubona amakuru yawe, ahubwo nawe akaba afite ubushobozi bwo kuba yanasubiza. Ku mwanya wa munani ni *00*. Iyi ni kode ihagarika burundu iyibwa ry'amakuru ayo ari yo yose. Mu gihe wumva utizeye neza niba ntawe ukwiba amakuru wayikanda. Burya kwirinda biruta kwivuza, cyane ko ntacyo yangiriza mu gihe uyikanze kandi atibwa. Reka nono twinjire mu gice cya kabiri cy'amakode yo guhuza telefone yawe n'iyundi bitewe n'impamvu runaka wenda mukorana cyangwa se n'izindi. Ku mwanya wa mbere hari *21*.
iyo wemejemo iyi kode iyo baguhamagaye ya nimero washyizeho ibishobora kumva ibyo urimo kuvuga ako kanya igihe witabye cyangwa se na message agahita yibona. Iyo ukanze urwego 21 urwego ubihagaritse by'agateganyo kuko za nimero wemejemo telefone ibikizibitse ahantu runaka. Akanyenyeri 21 urwego, iyi ni kode ituma wongera kwemezamo ya nimero wari washyizemo mbere ikongera ikumva ibyo uvuga. Icyitonderwa, iyi kode uyikoresha ari uko wari warashyizemo nimero izajya yumva ibyo uvuga hanyuma ukabihagarika by'agateganyo ukoresheje ya kode tumaze kubona haruguru. Noneho urwego 21 urwego, iyi ni kode ituma ubivanamo burundu ku buryo noneho igihe baguhamagaye nta yindi nimero yakumva ibyo uvuga. Byumvikane ko wongeye ugakanda akanyenyeri 21 urwego nk'uko twabibonye ko yongera kubyemeza kuri telefone wari warashyizemo mbere bitakunda kuko telefone iba yamaze gusiba za nimero wari wemejemo. Ku mwanya wa kabiri hari akanyenyeri 61 akanyenyeri nomero urwego. Iyo ushyizemo iyi kode ituma igihe telefone yawe itabashije kwitaba noneho ya yindi wemejemo ishobora kukwitabira. Ushobora nko kuyikoresha nk'igihe ukorana n'umuntu ukaba wamwemezamo ku buryo nka telefone z'akazi yazajya zitaba igihe wowe ufite akazi kenshi. Urwego 61 urwego, iyi ni kode yo kwihagarika by'agateganyo kuko za nimero wemejemo hari ahantu telefone iba yazibitse. Urugero rwawe wayikoresha wenda nka telefone y'akazi muri weekend cyangwa se mu masaha atari ay'akazi hari abandi bantu bawe basanzwe baguhamagaraho ukaba wakandiye kode kugira ngo igihe bakubuze wa wundi mukorana ataba ariwe witaba. Akanyenyeri 61 urwego, iyi ni kode ituma ya nimero wemejemo yongera kwitaba telefone zawe igihe utabashije kwitaba. Ukibuka ko iyi kode ikora gusa ari uko wari wemejemo nimero izajya kwitabira nyuma ukaza kubihagarika by'agateganyo ukoresheje kode yo twabonye haruguru. Urwego 61 urwego, iyi ikaba ari kode ibihagarika burundu igahita inasiba za nimero ku buryo igihe wakongera gukanda ya kode tumaze kubona haruguru bitakunda keretse gusa wongeye gushyiramo nimero bundi bushya. Iyi kode twarebaga hejuru ni igihe utabashije kwitaba telefone cyangwa se missed call. Ku mwanya wa gatatu turasanga akanyenyeri 67 akanyenyeri nimero urwego, iyi ikaba ari kode ituma igihe telefone yawe uri kuyivugiraho ya nimero wemeje ishobora guhita ikwitabira. Iyi nayo ikaba ari kode nziza nko mu makampani agira abakiriya benshi ku buryo baba bashobora guhamagara ari benshi bikagorana kuba babona uko babitaho. Urwego 67 urwego, iyi ni kode ituma ubihagarika by'agateganyo ariko telefone igakomeza kubika za nimero wemejemo ukoresheje kode tumaze kureba haruguru. Akanyenyeri 67 urwego, iyi akaba ari kode ituma wongera gusubiza ya nimero ububasha bwo kwitaba igihe wowe uri kuyivugiraho. Urwego 67 urwego, iyi ikaba ari kode ituma noneho ubihagarika burundu ku buryo telefone ihita inasiba za nimero uba waremejemo. Iyo umaze gukanda iyi kode byumvikane ko kugira ngo wongere kwemezamo nimero yakwitabira igihe uri kuyivugiraho aba ari ukongera gukanda akanyenyeri 67 akanyenyeri nomero urwego. Ku mwanya wa kane turahasanga akanyenyeri 62 akanyenyeri nomero urwego, iyi kode ituma noneho igihe baguhamagaye nticemo noneho iyo wemejemo ihita yitaba. Nk'igihe ugiye mu karuhuko wayemezamo uwo mukorana akaba yakitaba telefone z'akazi. Urwego 62 urwego, iyi ituma ubihagarika by'agateganyo ariko telefone igakomeza kubika za nimero zoweri wari wemejemo haruguru. Akanyenyeri 62 urwego, ituma wongera kubyemezamo kuri telefone wari warabyemejemo mbere. Urwego 62 urwego,
ni kode ituma ubihagarika mu gihe cya burundu ku byo telefone nayo itisiba nimero wari warabyemeje mu mbere. Kumera ntabwo nasoza ntongeye kukwibutsa kode ya munani ariyo urwego 002 urwego gahagarika ubwoko ubwo ari bwo bwose waba waremejemo bwo kwimura amakuru yawe nko guhamagara message n'ibindi. Igihe cyose hari amakode washyizemo ukaba ukibagirwa uko bayakuramo ujye ukandiye kode. Reka tugushimire wowe warebye iyi video kugeza irangiye, tukwibutsa ngo niba wayikunze ukande like nayisangize inshuti zawe nazo zimenyera aya makode. Niba kandi wifuza kujya ubona video nk'izi zikwigisha byinshi kuri telefone yawe, kanda subscribe cyane ko buri cyumweru tuba tugufitiye video nshya. Tunakwibutsa ngo niba ari ubwa mbere ubonye video zacu, ntugende utarebye izindi video zigugura ku bijyanye na telefone twakoze. Niba ari icyo wifuza ko twazakubwira ubutaha, twandikira hano hasi muri comment. Naho ubutaha.